Message uko ziragenda ziza turajya tuzitanga. Amen. Na kandi haleluya. Mara hari ikintu kimwe cyatindije Abisirayeli kugera i Kanani, kandi ntakibabwiye mu gitondo abantu twari kumwe. Amen. Hanyuma ndababwira nti rero amen, mugire gutya ko niba turi kumwe. Haleluya. Ndangije ndababwira ngo hano turi muri salle à manger y'Imana. Haleluya. Ariko hari abantu baza muri salle à manger. Reba mu rugo iwawe. Haleluya. Ushobora kuba udafite umukeka, ariko ufite matera, ufite uburiri uryamaho. Niba atari na matera, ari ibishangara, nabyo ubiryamaho, ni iwawe. Amena. Wapfukamaho ugasaba Imana imbabazi, ukabwira Imana ikakubabarira, warangiza ukaza hano mu nzu y'Imana utunganye. Amen. Warangiza ukinjira hano muri iyi salle à manger umeze neza, ukaka ibyo kurya. Aleluya. Ariko wayinjiyemo, uyigezemo, uyikarabiramo, uyitumamo, uyigira gute, none ukeneye no kwiriramo. Birababaje mwa babyeyi, birababaje. Mu kanya mbonye Imana iri, uzi Imana agahinda kayo sha, ikagusukiye wa muvandimwe we wanze kwihana, bikagenda. Aleluya. Reka mbyihorere, reka mbyihorere, muvuge ngo byihorere. Ariko amen. Hanyuma amasaha ari kwiruka, mwakagira Imana, ariko nimwe mwikereye. Aleluya. Mugira uko mwakerewe mu gitondo na nimugoroba nabwo mugashaka kwikerereza. Ntabwo ari jyewe, muvuge ngo ni twebwe. Amen. Hanyuma hano aha hantu mwegereye, ariko mwakwegereye mu kanya ko mwari mwicaye neza, mwe mwabyagenze gutya. Aleluya. Iyi ni njye muyobozi w'amateraniro uyu munsi. Imana yangiriye icyizere, nawe Imana izakugirira icyizere, turebe ko bikunda. Ibi bintu mwabavandimwe mwe biravuna, biravuna, biravuna. Mu gitondo numvaga nataha, ariko ngira amahirwe mbona abantu bamfasha. Burya iyo umwasi ari umwe uri mu mbabura, nako mu mashiga, ntabwo waka neza. Hari ukuntu waka ukagenda uzima. Reba guhungiza ikara rimwe si bigoye, ariko nagize amahirwe hari abandi bantu bagendaga bamfatirisha, bamfatirisha, mbona turatse. Ni uko nguko byaje. Amen. Mumvugire ngo amen. Haleluya, haleluya. Hanyuma rero hari abantu batumye duhera mu butayu. Amen. Ntabwo twese ari uko tuba tutatuye ibyaha. Haleluya. Ahubwo hari abantu bagenda badukurikiye bagatuma tutagera heza i Kanani. Haleluya. Ntabwo muri kubyumva. Amen. Hanyuma niriwe nyoboye amateraniro. Amen. Abari hanze, amen. Ndi kumva irindi teraniro naryo ribwire ngo aravuze ngo amen. Ribwire rivuge ngo amen, ryirinyikirize twumve ko turi kumwe. Hanyuma nibatabyumva begere hirya, bareke gusakuza cyangwa basubire mu rugo. Niko mvuze. Amen, haleluya. Oya, dukeneye ko Imana ibikora uyu munsi. None ndabona nta gahunda mufite yo kubyakira. Haleluya. Ngo ibintu by'Imana birarereta, kugira ngo birarereta, ariko iyo ugiye kubicakira utakarabye biragukwepa bikajya hano. Haleluya. Dore bimeze gutya, ariko kubicakira ni wowe ufite uruhare rwo kubicakira. None nta ruhare ufite, kubera iki? Kugira ngo ndabicakira. Ndabicakira mu izina rya Yesu. Hanyuma n'ubundi nk'umuyobozi w'amateraniro ntabwo nabura kugaburira abantu nanone bategereje ko mbagaburira. Amen. Niya minota 12 mwanyibye murahita muyikoresha yose, mwiyongera n'iyindi. Mubyihanganire rero. Igihe muri buvire hano muze kucyihanganira, si byo se? Muvuge ngo turacyihanganira. Nta kibazo. Aleluya. Mama tekerane namubwiye ngo afatire Bibiliya angire ajyemo mu gitabo cya Mose cya gatanu, igice cyaho, ibice ni igice cya mbere, umurongo ni umurongo wa gatandatu arageza ku murongo wa munani. Ngo ni gutegeka kwa kabiri. Hari abantu batazi icyo gitabo. Haleluya. Murahari rata? Ni abahari bangirire gutya. Ni barahari. Abo hanze, pepera, Yesu niwe wabikoze disi we. Yego, no hanze ndi kubitaho, ndabaha keya. Nibyo, mama Teke, somera umurongo waho wa 6 ugeze ku murongo wa 8, igice cya mbere. Yego. Umutwe w'amagambo uravuze ngo: Mose yibutsa Abisirayeli ubuhemu bahemutse ku Uwiteka i Kadeshi. 6 haravuze ngo: Uwiteka Imana yacu yatuburiye i Horebu iti: "Igihe Muceceke. mumaze kuri uyu musozi kirahagije. Nimuhindukire, muhaguruke, mujye mu gihugu cy'imisozi cy'Abamori n'ahandi hantu hose hahereranye nacyo, mujye muri Araba no mu gihugu cy'imisozi no mu gihugu cy'ikibaya n'i Negebu no mu kibaya cy'inyanja nini no mu gihugu cy'Abanyakanani no ku misozi y'i Lebanoni, mugeze ku ruzi runini Ufurate." 8 haravuze ngo: "Dore igihugu kibashyize imbere, nimujyemo muhindure igihugu Uwiteka yarahiye ba sekuruza wanyu Aburahamu na Isaka na Yakobo ko azabaha bo n'urubyaro rwabo ruzabakurikira. Amen." Amen. Reka noneho mfashe nanjye nsubiremo gakeya. Aleluya, tuvuge ngo amen. Ababishaka tuvuge ngo amen. Reka nanone nsubiremo, ni igice cyaho cya mbere, umurongo wa 6. Uwiteka Imana yacu yatubwiye iti Tubwiye. Uwiteka Imana yacu yatubwiriye i Horebu iti: "Igihe mumaze kuri uyu musozi kirahagije. Nimuhindukire, muhaguruke, mujye mu gihugu cy'imisozi cy'Abamori n'Abahadi n'ahandi hantu hose hahereranye nacyo, mujye muri Araba no mu gihugu cy'imisozi no mu gihugu cy'ikibaya n'i Negebu no mu kibaya cy'inyanja nini no mu gihugu cy'Abanyakanani no ku misozi y'i Lebanoni, mugeze ku ruzi runini Ufurate. Dore igihugu nyibashize imbere, nimujyemo muhindure igihugu Uwiteka yarahiriye ba sogokuruza wanyu Aburahamu na Isaka na Yakobo ko azabaha bo n'urubyaro rwabo ruzabakurikira." Tuvuge ngo amen. Haleluya, ababyumvishe amen. Ni koko harimo abantu babyumvishije, harimo n'abantu batabyumvishije. Haleluya, abo bantu babyumvishije rero tugiye kujyana, mungirire gutya ababyumvise. Barimo, hari abatabyumvishe nabo bagiye kubyumvira muri ubu busobanuro. Tuvuge ngo amen. Haleluya. Hanyuma hanze abantu ndi kubona iminwa yabo iri kuvuga kandi ari njye uri kuvuga, begere hirya ntaza kubabona nkahita mbasohora, kandi n'ubundi basanzwe hanze. Haleluya. Ko nta mavuta mufite ra? Mwampaye hari. Haleluya, amina, haleluya. Hanyuma uyu aba bantu ubu bwoko bw'Imana bwa Isirayeli bwari bumaze igihe kinini cyane mu butayu. Haleluya. Hanyuma Imana irururuka ivugira muri Mose kandi. Haleluya. Iramubwira iti: "Bwira ubwoko bwanjye." Haleluya. "Dore igihugu nkibashize imbere." Haleluya. Nibahaguruke bakijyemo. Haleluya. Bajye mu gihugu cy'Abanyakanani. Haleluya. Mumvugire ngo amen. Icyo gihugu cyari gituwe cyangwa ntabwo cyari gituwe? Cyari gifite ba nyiracyo. Haleluya. Ariko ntabwo bagaragaraga neza imbere y'Imana. Imana irangije irakibambura. Haleluya. Irangije yinjizamo ubwoko bwayo Isiraheli. Haleluya. Irabwira ngo: "Dore igihugu mbahaye, igihugu iraniyo gakondo nemereye sogokuruza wanyu Aburahamu." Tuvuge ngo amen. Amen. Bari bamaze imyaka 40 ku musozi. Haleluya. Imyaka mirongo ingahe? Ntabwo nzi imyaka umaze usenga. Haleluya. Ntabwo nzi imyaka umaze utegereje ko Imana yakugirira neza, ariko irahari. Haleluya. Iyo myaka umaze aho hantu rero, igihe kirageze ko abantu turi kugenda bari kunyumva, igihe kirageze ko twinjira mu gihugu cy'isezerano. Haleluya. Ndakubwiza ukuri, hari abantu baza aha ngaha baje kugerageza imbaraga z'Imana, baje kugerageza abakozi b'Imana. Haleluya. Abo bantu rero ishyano ryo bazaribona. Nta kimenyetso Imana yatanze mu kanya kiramugeraho, tuzazi ko tuzabimenya se. Mumvugire ngo amen. Haleluya. Hanyuma ndagira ngo tugendane kandi. Haleluya. Hari ibintu byinshi biduhiga. Mbwira mugenzi wawe ngo hari ibintu byinshi biguhiga kandi bikurusha amaboko, oya, bikurusha n'imbaraga. Urabisengera ariko bikanga. Haleluya. Urasenga bikanga kunyeganyega, urasenga bikanga guhirima, urasenga kugira ngo bikuve imbere ahubwo bikagusatira. Kugira ngo amen. Haleluya. Ugasenga cyane bikanga, ariko ndagira ngo uyu munsi bimenyekane. Haleluya, haleluya. Mubwire ngo ngumemo ka ibyo bintu biduhiga. Haleluya. Ndagira ngo mbatangarize iri tangazo: gusenga niwo mushinga udahomba. Haleluya. Kandi iyo wasenze, ukanasenga cyane, ugasenga ubudasiba, hari igihe Imana ikora mu kabati k'amasengesho yawe, yakora muri ka kabati ikamanuka kugirira neza. Kugira ngo amen. Haleluya. Hanyuma umugabo bita Sawuli yari umwami kandi. Haleluya. Hanyuma umugabo Dawidi yari asuzuguritse. Kugira ngo yari asuzuguritse. Arangije Sawuli, uriya mugabo wadusomeye kwa Samweli. Kwa Samweli. Samweli wa mbere. Wa mbere. Ibice niba ari 18. 18 umurongo. Ndabyibuka cyane. Haleluya. Ngo arangije, haleluya, ngo abantu baravuga ngo Sawuli yishe ibihumbi. Haleluya. Yego si. Ngo Dawidi kandi ngo yice inzovu. Kugira ngo amen. Hari inzovu twishe. Haleluya. Hari amasengesho twasenze. Haleluya. Abantu batugira nabi barabimenya. Haleluya. Pepera Yesu, Imana ishimwe. Ndagira ngo unyumve aka kantu. Haleluya. Hanyuma uyu mugabo Sawuli, amaze kumenya ko Dawidi bari kumusingiza ko yishe inzovu, haleluya, agira ishyari, aravuga ngo Dawidi none ko bigenze gutya, hasigaye iki? Aho bagiye kuba umwana. Haleluya. Twa turi mu mwuko, hasigaye kutwara iyi ngoma yanjye. Arangije amugirira ishyari. Haleluya. Arangije ngo aramuhiga kandi amuhigisha uruhindu. Haleluya. Dawidi yajyaga ku mwami Sawuli ngo akamucurangira. Haleluya. Ngo akamucurangira. Igihe yari agiye kumucurangira, afashe inanga ngo acurange, Sawuli afata icumu. Haleluya. Kugira ngo afate icumu. Hari ibintu biduhiga kandi biturusha amaboko, biturusha n'imbaraga. Ngo afate icumu, ngo arangije ngo ararifora Sawuli, ngo ararifora, ngo arangije riragenda rihusha Dawidi. Haleluya. Dawidi abonye ko bigenze gutyo, Dawidi ngo arirukanka. Mumbise nirukanka, mumpe inzira mo hano nirukanka, mumpe inzira mo hano nirukanka, mumpe inzira mpunge kandi. Haleluya. Umugabo Dawidi arangije ngo agira gutya arahunga. Dawidi, mvugira ngo Dawidi arahunga. Dawidi arirukanka kubera ko ikintu cyari kiri kumuhiga cyari kimurusha amaboko. Haleluya. Ndagira ngo uhunge ibintu bikurusha amaboko, ariko ndaje nkubwire ahantu ho guhungira. Dawidi ngo arirukanka, ngo ageze iwe ku mugore we, ngo umugore aramubwira ngo chéri, ngo ko wahagira byanzenze gute? Aramubwira ngo ngiye gupfa. Ati ninde ugiye kukwica? Haleluya. Turi kubyumva cyane. Pepera Yesu. Arangije ngo ninde uri kuguhiga? Dawidi arangije aramubwira ngo niso, niso uri kumpiga. Haleluya. Aramubwira ngo niso uri kumpiga. Aramubwira ati: "None se ahangaha uhungiye ko ntari mu bwatsi bwiwe? Urabona uhungiye hehe? N'ubundi uracyari mu bwatsi bwe, arakumerera nabi, ubwo byarangiye." Haleluya! Dawidi arangije aravuga ngo: "Nta kibazo, reka mpungire iwanjye, nihishemo, wenda ngo iwanjye hano ni mu rugo rwanjye, ndi umugabo, wenda ngo iwanjye." Hari igihe twiruka tukabihunga, ariko bikadusanga no mu rugo, kugira ngo nibyo. Nibyo. Tukirukanka tugahunga, ariko bikadusanga no mu rugo. Sawuli ngo amaze kubimenya, ngo ahita atuma abasirikare, ngo arababwira ngo: "Mugende Dawidi mumunzanire, mwamuzana yapfuye, mwamuzana ari muzima, icyo mfa nuko mumuza." Haleluya! Ngo abasirikare nabo baratumika, abasirikare baratumika. Ngo bagezeyo kandi bahura n'umukobwa wa Sawuli, umugore wa Dawidi. Iyi nta hari abantu batari babizi ko Dawidi yarongoye umukobwa wa Sawuli. Haleluya! Arangije umugore we ngo arababaza ngo: "Murashaka nde ko mbona mwahagiye kandi?" Ngo: "Turashaka nyir'urugo hano, turashaka umutware." Umva umugore w'umunyabwenge, arababwira ngo: "Ntabwo ngo Dawidi murabisikanye, ntabwo arahagera." Haleluya! Dawidi ntawe uri ahangaha, ntabwo yari yahagera. Ngo barangije basubira ku mwami. Umwami arangije arababaza ati: "Muramuzanye?" Haleluya! Biradushaka bikatubura. Haleluya! Biradushaka bikatubura. Oya, mukoma ngo umubwire ngo biragushaka bikakubura. Oya, birakubura nyine iyo bikubona, iyo biza kukubona, iyo biza kukubona ukareba. Haleluya! Oya, ngo birangije, ngo bamaze kumubura, ngo basubiyeyo, ngo Dawidi, Sawuli agira ngo bamuzanye. Abagezeho ngo: "Ntabwo twamuzanye, kandi ngo umukobwa wawe yatumye tutinjira mu nzu ngo tumuzane." Haleluya! Sawuli arangije arababwira ati: "Umva rero, uwo mukobwa wawe niyongera gutuma mutinjira, mumugera imbere, muhita mumukubita umugeri n'urushikamba, muhita mwinjiramo." Haleluya! Kugira ngo amen. Ariko mva umugabo n'umugore b'abanyabwenge. Haleluya! Arangije umugore abwira umugabo ati: "Rero chéri, n'ubundi papa ntabwo ashirwa, arakumanika pe, arakurangiza. Ahubwo reka nkwereke, hunga." Ngiye kuvuga ku kintu bita idirishya. Pepera Yesu, pepera Yesu niba uri kunyumva. Haleluya! Ngo arangije, kandi bari bafunze imiryango, ngo barangije umugore, sorry, umugore abwira umugabo ati: "Ugiye guhunga." Ni abanyabwenge mba mbabona, baba bankurikiye banandeba. Iyi abaswa nabo ntabwo bajya bandeba. Nta muswa ujya ureba umwarimu. Tica, sibyo mwa? Oya, nibyo. Hanyuma ngo aramubwira ati: "Papa araguhitana uko byagenda kose." Oya, biraduhiga, bishaka kuduhitana, ariko kutubona byo biraguhira. Arangije ngo bakingura idirisha, ngo arangije Dawidi ngo yurira idirisha, ngo aramanuka. Chéri we amufata akaboko aramumanura. Haleluya! Amen. Aramumanura yitonze, hari harehare, ni harehare ahantu tuguruka. Aramumanura yitonze, aramumanura, amubwira ati: "Chéri, wageze hasi?" Ati: "Oya, ntabwo ndahagera, harabura gatoya." Akongera akamumanura kandi gake. Abantu babatwara abagabo baba gutya, mugere gutya, pepere Yesu, ni bake. Haleluya! Ubwo wenda harimo n'abatabafite, Imana ibabaye. Haleluya! Aramumanura kandi yitonze, abageze hasi Dawidi. Dawidi ageze hasi, arangije aranyanyagira, mvugira ngo aranyanyagira. Dawidi arirukanka, arirukanka diridiri mu kigunda. Uwo ni Dawidi, afite isezerano, kugira ngo afite isezerano ry'uko azaba umwana. Hari amasezerano dufite, ariko ibiduhiga biracyaduhiga. Dawidi ngo arirukanka mu masaka, Dawidi arirukanka, ngo uwo Dawidi mu myumbati, agera mu myumbati yibuka ko hari ahantu Imana yabwiye Abisirayeli, yabwiye Aburahamu ati: "Umva rero Aburahamu, dore mbahaye igihugu, mbahaye gakondo, nimugerayo muzanshakire ikibanza. Ubwo butaka ntihazagire umuntu ubuturaho kereka umuhanuzi." Kugira ngo amen. "Ubwo butaka mubunshakire, ntihazagire umuntu ubwiyandikishaho ku cyangombwa cy'ubutaka, buzaba ari ubwanjye, muzabunyitirire." Haleluya, haleluya! Abo turi kumwe, haleluya! Ndashaka kubabwira ahantu ho guhungira. Haleluya. Arangije Dawidi ngo arirukanka, yibuka aho hantu ko hahari, wibuka ko ubwo butaka buhari. Haleluya. Bahita Irama. Mungirire gutya. Arangije ngo ayibuka ko aho hantu Imana yaravuze ngo nihagira ibi birukankaho, ibizajya bibirukankaho, mukabona birabagose birukanseho, umuntu uzajya ugera kuri ubwo butaka, ikintu kikazajya kimuhigira aho ngaho, ntabwo kizamubona, kugira ngo ntabwo bizatubona. Dawidi arirukanka agera kuri ubwo butaka. Ubwo butaka umuntu wari ubutuyeho ni Samweli wenyine. Ngirira gutya. Haleluya. Muri VIP, haleluya. Muri VVIP, haleluya. Imana ishimwe. Warangije agera kuri ubwo butaka, kandi ngo ahageze ahasanga Samweli. Arangije ngo ahita yicara aho ngaho, kugira ngo aricara. Dawidi arangije araruhuka. Haleluya. Hanyuma ibimuhiga nabyo biragenda bigeze iwe. Haleluya. Hari abagore b'abanyabwenge, by the way. Urumva hari abagore b'abanyabwenge. Ngo arangije uwo mugore ngo aravuga ati: "Nibaza bakabura ikintu batwara, icyo nzi cyo barandangiza tu." Arangije ngo ni bya Sofiya. Ariko buriya ni bya Sofiya. Ngo arangije afata rwa Sofiya disi we, murabizi bya bindi abantu bambika imyenda ahantu bacuruza imyenda. Ngo aragifata, agishyira ku buriri, aracyorosa neza, aragitwikira, aragifureba. Barangije ngo baraza kandi barinjira abasirikare. Ngo bazamuye urushyi n'umugeri, umugore wa Dawidi aravuga ngo: "Oya," ngo: "Ni karibu mwinjire, ni karibu aho hose hose, ni karibu." Ngo barinjira, bageze mu nzu, bagera ku buriri ahantu Dawidi yaryamaga, basanga kiriyoroshe kirarya. Ngo barangije barabangata, kugira ngo barabangata. Barangije baraterura, barirukanka, barajyana, bajyanira umwami Sawuli, kugira ngo amen. Ibiduhiga bibwire ngo uwo mwatwawe ntabwo ari we. Haleluya. Byatwaye ifoto yawe, ariko ntabwo byagutwaye. Tetera Yesu. Ngo birangije birakijya, ngo bigeze imbere y'umwami ka haleluya. Ubwo baratimbaguye, ntumbaze ngo se ntibatimbaguye, bagitimbaguriye mu mashuka. Barangije ngo baracyoroso. Umwami arangije hamagara ngo ntabwo mwibuka uwo musirikare, ahubwo ati: "Uri umusirikare, uri marine, uri bwoko ki?" Ati: "Ndi umusirikare." Afana ati: "None umuntu ninde uzanye?" Ati: "Nzanye Dawidi." "Uzanye Dawidi?" Ati: "Nzanye Dawidi, namuzanye." Kugira ngo amen. Batwaye utari wowe. Niyo mpamvu uri aha ngaha. Ntabwo ari wowe batwaye, ahubwo batwaye ifoto. Haleluya, haleluya. Dawidi yari yahunze, yageze kuri ubwo butaka, ariko batwara icyo kintuza, icyo kinagazi ntazi. Bazi ko bagufite, ariko bakubona ugenda bakavuga ati: "Ariko kariya kantu siko rwafashera?" Ariko ntabwo ari wowe. Haleluya, haleluya. Pepera Yesu kandi. Barangije ngo ntabwo ngo iki kintu nicyo wazanye, uri umuntu w'umusirikare. Barangije bati: "Dawidi." Umwami ati sinzi ababwiye umwami ahantu Dawidi yahungiye, bamubwira ahantu yahungiye. Arangije aravuga ati: "Aba basirikare rero ntabwo nongera kugabayo tsinda, bagiye, ngiye kwigirayo." Aleluya. Barangije ngo baragenda, ariko Sawuli ashobora kuba yarasigaye. Hagiyeyo abasirikare, bagezeyo, aleluya, baravuga ati: "Rero umwe agiye kugenda, agenda yinjire." Aramufata, arahita amufatira inyuma gutya, namara kumujisha natwe turaza tuhite tumufata. Dawidi yari yarishe intare, yarishe Goliyati. Aravuga ati: "Arabata uriya mugabo rero." Umwe aramwubira, natwe duhite tumucakira. Umwe ngo agira gutya. Samweli, Dawidi arahita abwira Samweli ati: "Rero Samweli, dore ndapfuye, baranjyana." Samweli ati: "Uretse mbaza Imana gato." Samweli ababajije Uwiteka. Haleluya. Arangije aramubaza Uwiteka, aravuga ati: "None Dawidi abaye iki kandi? Oya, ni igiki kikuriza? Ni igiki?" Oya, uri kubireba bigusumbiriye, bigiye kugufata, ariko ntabwo bigiye kugufata. Haleluya. Ngo bigiye kugu ngo agiye gutaruka, ngo amucakire, ngo agiye gutaruka bwa butaka, agiye kurenga za metero, Uwiteka aravuga ati: "Bareke noneho arenge santimetero turi, arenge santimetero noneho we." Ngo arangize agira gutya, bateye akaguru, ngo bagiye kuvuga ngo uru yaragiye kuvuga ngo iki yaragiye. Haleluya. Ajya gutera akagurunguru, ati ko nari ngiye kwimika. Umunyabyaha niwe. Ati ko nari ngiye kwimika we, ati ibi bintu ko nari ngiye guhanura. Yari agiye kuvuga ko Dawidi ari umwami, avuga ati nari ngiye kuvuga ko Dawidi ari umwami. Undi arongera aravuga ati oya, wibeshye. Noneho atera ikirenge, ati we nari ngiye. Haleluya! Oya, ni haleluya, Imana ishimwe. Njye ndumva mfashijwe, nanahita nanitahira. Barangije baravuga ati rero umwe tugiye gusimbukira rimwe, tuhite tumufata, tugiye gusimbukira rimwe. Ngo barangize, ngo basimbukira rimwe, uri umwami. Umwami. Haleluya! Haleluya! Barangije baravuga ati se uyu muntu twise umwami turamwica dute, turamutwara dute? Barangije baragenda babikubita Sawuli. Sawuli aravuga ati aya, ibyo bintu mumbwira hakuna, ntabwo ari byo. Haleluya! Arangije Sawuli aravuga ati reka nigireyo. Sawuli ngo arangije aragenda, nawe ageze kuri za metero aravuga ati ntabwo bishoboka. Abona ba basirikare bo bose baravuga ngo uri umwami, bagira gutya bakubita amatare, bamanura gutya. Murabizi abasirikare n'abafite abo basirikare barabizi, zimubizi rata. Batangira gutera, aravuga ati ye, bose banshyizeho. Arangije nawe ngo agiye gutera ngo amurangize, ahita agira gutya ngo uri umwami. Pepera Yesu! Haleluya! Oya, ibiduhiga ntabwo bizatubona, kandi ibiduhiga kenshi na kenshi bizatwimika kugira ngo amen. Abantu bameruka kuwa gatandatu ni bande? Kuwa gatandatu sinavuye hano narwayira ya nagiye kare, ariko navuye hano mpita ndwara, mpita nkubitana n'ikintu bita inkorora ya danger, irankubita. Ariko pepera Yesu, ndacyahagaze. Byarambuze, byatwaye mayiti yanjye, ni ukuvuga ngo roho nzima iracyari mu mubiri muzima, ndacyagenda. Barambuze, uwo ni Yesu. Arangije aravuga ati uyu muntu uko ndabihanuye. Ubwo abasirikare barangije baravuga ati rero n'ubundi urabirangije, n'ubundi ubwo urabyivugiye, umaze kumwimika. Pepera Yesu! Oya, urabyumvishe, ariko ntabwo ubyumvishe, ariko ni uko nguko bimeze. Nubwo uzi neza ukareba ukabona nta nzira, ariko inzira z'Uwiteka Hari zirenze. igihe bazaza bakuvuga ngo uri umunyamahoro, nta byago. Bakavuga ngo ni wowe uzaturongora mu minsi iri imbere. Haleluya, Imana ishimwe! Umugabo Dawidi aba arimitswe, kandi hari ikintu cyamuhigaga ndetse cyamurushaga amaboko. Niba ubyumvishe, nkomera Yesu amashyi. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Ayo mashyi niba ari ay'Imana, mwongere muyafite. Bwira mugenzi wawe ngo byaratuze. Haleluya! Uri umukobwa byarakubuze, uri umusore byarakubuze. Oya mama, bamaze igihe kinini baguhiga, imyaka ibaye myinshi baraguhiga, na n'ubu baracyaguhiga, ariko basigaranye ifoto. Ifoto se barayifite, bafite ibishushanyo by'amapine. Haleluya! Ariko mama Kereva arihera. Amen. Bya bindi bashushanya. Mumvugire ngo amen. Nanone kandi amen. Nagira ngo mbabwire yuko ijambo nasomye ko Mwuka ari we wiyoborera, ni ijambo nasomye, ntabwo ari ryo navuze, ariko ubwo simbivuga, ariko Ntabwo ari byo byashatse kuvugwa. Igihugu cyo tuzakigeramo, kubera ko Uwiteka yatubwiye yuko imyaka tumaze mu butayu igize gute? Irahagije, n'ubundi irabizi, ariko Tumaze igihe nta kazi. Nitwe batuka, nitwe Ariko bareba. mpanure cyangwa mbyihorere? Tumaze igihe nta kazi we, tumaze igihe dukubitwa, dusonza, tumaze igihe twambaye ubusa. Oya, hashize igihe kinini, ariko igihe kiraje ngo natwe twambare, igihe kiraje ngo natwe dukenyere. Haleluya! Oya, nari nkenyeye nabi, nari nkenyeye nk'abagore. Mwampaye agatenge we, mwampaye agatenge, ariko ngahanura. Haleluya! Kandi oya, igihe ntikije rata. Ntabwo nzikenyeza. Haguruka unkenyere, haguruka we. None se wagize ngo si uku bizagenda? Haleluya! Igihe kiraje, kandi igihe mba nihanurira kandi. Ngo bati. Dutegereje kubona bavuga ari. Oya. Ariko wabirangije. Nta nari, nta nari. Oh, haleluya! Imana ishimwe! Ah, haleluya! Yes, Imana ishimwe! Byanze bikunze bizasohora. Mbese wagize ngo kuba iyi myaka yose ishize harakenyera, harya se bambara n'ingofero mujye mu rugo? N'inkoni y'abasaza. Akirashe. Ayiwe data we, harabura akagofero. Yeee! Ah! Komera Yesu amashyi niba ntacyo ari ufite. Iyo gahunda. Ubu ngubu ngiye gushyira umushinga hanze. Iyo gahunda. Haleluya! We, ngiye gushyira umushinga hanze. Biturike nibashaka barorere. Udufaranga mfite ntatwo, ariko ngiye gushyira umushinga hanze. Uzangishe inama mubwire ko bigenda. Uzi iminsi Yesu amaze ambwira ngo mwana wanjye ndawukora, nkavuga nkahaguruka nkavuga inti urabukora, ariko umaze kubona ko ari njye wari ufite ikibazo, ndahaguruka. Nta mukobwa urimo nawe ngo ahaguruke. Haleluya! Oya, ntabwo tuba dukina comedy cyangwa ngo izi terime tuba twabikuye ku muhanda, ntabwo tuba twabitoraguye, ahubwo tuba duhanura. Ariyo ngo uyimwambike tuyigusiho. Haleluya, haleluya! Oya, zamura Yesu icyubahiro, unanterere haleluya. Amina! Oya, ubukwe bwanjye muzabutaha. Ariko se mutagiye kutubona, ubu ni abakobwa bari kuririra abagore. Nyamara ubu waza ukayambara. Kubita iyo ngoma! Oya, kubita iyo ngoma! Iyo ngoma yikubite we! Iyo ngoma yikubite! Ngwino turisiribange, ngwino hano, ngwino hano. Muduhe umwanya hano, muduhe umwanya, muduhe umwanya hano. Hashize iminsi myinshi, hashize iminsi myinshi, hashize igihe kandi. Haleluya, haleluya! Oya, Imana yari yarabivuze. Haleluya! Icyo nzi cyo, tugiye kubihirika, sibyo? Ni ukuvuga ngo uyu mwari w'umukobwa kandi akeneye ubukwe, kandi uyu musore kandi, uyu mugabo mureba kandi akeneye umugore kandi. Haleluya! Ah! Mugiye kuduha amashyi. Hari ibintu bituma batubarira imyaka, hari ibintu bituma badusobanura, bakadusobanura ukuntu tutari, bakavuga ngo kari agasore. Buriya mu cyaro, Ariko batize tubibyandike. mu cyaro barahambiriye, utankura mu mwuka. Haleluya! Baraziritse we, bakubisanye agatoki ku kandi. Haleluya! Ariko Imana irambwira ngo ndaguhungije mwana wawe. Ndangije nanjye nkungira ku butaka butagatifu, uyu mwari nawe yahungiye ku butaka butagatifu. Kuvugira ngo amen. Mbese wagize Abantu batari Oya, kwitura Yesu ra. Ikigo cyawe tuzagitaha rata Yesu. Reka nkwere, reka nkubwire rero, ubukwe bwanyu mwese uko muri aha ngaha, mundebe mu maso. Nshobora kuba njye ndi umwana w'umuntu, ariko nundebe uzavuge ngo wa munsi wahanuye twari hamwe, nzaba nakodesha imikenyero myinshi. Chelsea uzayikodesha myinshi. Ariko Itariki ntabwo igihe. Mwagize ngo turi gukina comedy kandi ntabwo ari comedy. Ariko Imana yavuze ko bazagutungura mu rusengero, mu nzu y'Imana. Oya, uyu mukobwa hari amakuru yari afite. Noneho mwaduhaye urubuga, tugiye kugira ibintu dukora. Ni ukuvuga ngo hari umusore wenda uri mu nzu, hari igihe yaba ari jyewe. Hari igihe yaba ari wowe. Ngiye kumubohoza kandi nawe ngiye kumubohoza kandi. Haleluya! Hanyuma abahanuzi bambere maso, hanyuma abahanuzi babe maso. Haleluya kandi haleluya nanone. Abahanzi, haleluya! Ehe, abahanuzi ndavuze ngo bagire gutya. Haleluya! Bamateki, ndabizi ko tuba turi mu mwuka umwe. Zamura igihangano, uko ukizamura turakirye. Tugiye ku ni ukuvuga ngo ikintu ugomba kumenya ko umwuka ugomba kuba urimo. Hari ibintu tugiye guhirika, nitumara kubihirika kandi ejo mu gitondo ni ugushyira umushinga hanze.